Sawa, ntari bitugenda. Ngaho ntari ibyo, ahubwo se hari akandi kantu nashaka kukubaza. Wari ugiye he? Ngiye mu kuzimu. Reka tugenda ariko nyine. Harya akaboko kanjye karatwara. Hari ukuntu kaba. Ito. Uvuye kuri moto gute? Kiravava ahubwo ako gasore nahita ngahengamiye. Ase wa mugabo kumpaye lifuti uvuze ko ugomba kugenda uncunaguza uko wibona. None se kuba ngwaye lifuti njya aho ugenda haha ugira no kuntwara nabi, nurangiza umbwira ngo va kuri moto ugeze iyo ngiye. Wambesire uravuga ngo nagutwaye nabi aho tuvuye harugo ugiye kunyishyura. Hanyuma se niba wampaye lifuti ntabwo bivuze ko ugomba kuntwara uko ushaka. Nanjye niba naguhaye lifuti ngomba kugukurira aho nshaka. Ata moto rero tugenda. Ndabyanze. Va kuri moto yanjye. Yawe gute? Hanyuma se ni yawe. Ishize mvira kuri moto. Se ako abantu rero hari igihe bajya bagiruka umuntu ugasanga umuntu aramucetse. Nawe ndakubwira ngo uvire kuri moto ni iyanjye narayiguriye, uri gushaka kwiguma va kuri moto yanjye. Ntwara nanjye ugeze iyo wari unjyana. Ntaho nkujyana. Ako mugabo reka nkubaze. Baza nta kibazo. Moto yashizemo esanse? Wapi? Moto yapfuye? Wapi? Moto yabuze feri? Wapi? Gute udashaka kuntwara? Ngo ntabwo ngo ntabwo gutwara umuntu usa umukara. Umva sisa. Ubundi wowe nari negereje nimara kukubona rwose ubuzima bwanjye buba buhise butangira burahinduka, ndavuga ati ngombe rwo rwose ngo heri ifuti aho wari ujya ahubwo wari ugiye. Ntabwo wakureba. Akoreka nkubaza. Kukubaza aho wari ugiye wagicucu cy'agakobwa we, ni ngombwa ngusubiza ngo ntabwo wandeba. Ubimbaza gasuri inde birakureba nyine. Ngomba kubikubaza nkanjye umuntu ugiye kuguhara ifuti. Ntayo nshaka. Ariko hari hashonje. Reka ngwire nuze. Ntabwo wemera ko nguhara ifuti. Ntabwo mbyemera. Ese wakeneye nkaguhara ifuti. Iki se muri ifuti yawe? Nyine urumva ikintu uri bwunguke nicyo mugeze ahantu wari ugiye. Hanyuma wowe wunguka ikintu ngeze aho ngiye. Nyine ngende nunguka ko ndiwe nkoreye umugisha ntwaye umukobwa mwiza. Ushobora no kumena akanimero tukajya tunavugana. Njya kuvugana n'inzingo. Katonda wanjye. Ako se muko reka nkubaze. Kuba uri nyangufi, kuba uri agace karesha gutya, ni ngombwa ngo umenyere aka ngiye matari karya rugo. Hanyuma se kuba uri uruzingo, ni ngombwa ujya wiyenza ku muntu wese ukunyuzeho. Ako se nka guhari. Sawa, ntari bitugenda. Ngaho ntari ibyo, ahubwo se hari akandi kantu nashaka kukubaza. Wari ugiye he? Ngiye mu kuzimu. Erega wihangayika nubwo nari kwivugisha kuriya kose, mba ngira ngo ndebe uko uteye uko umeze nawe mutima mubi njye nanakwikundira. Wankunze cyane rwose ahubwo tugende. Kuri iyo mpamvu kuri none nushaka uri kujya mu ndenoze cyangwa mu kuzimu handi ha gatatu hose ndakugezayo pe. Wagiye. None. Hanyuma uri mu biki? Reka tugenda ariko nyine. Harya akaboko kanjye karatwara. Hari ukuntu kaba. Ito. Aduh, bobo.